Nongeye kubaha ikaze, bakunzi ba filime yacu The Homeless Girl, kandi nshimira mwe mudahwema kudukurikira. Mwe mwakanze subscribe, ndabashimiye, kandi nsaba namwe mutari mwayikanda kugira ngo muyikande, ibintu birusheho kuba byagenda neza, turusheho kugenda dusobanukirwa filime yacu The Homeless Girl, tunakomeza kugenda turyoherwa gatanu kuri gatanu. Uru ni urubuga rw'abakunzi b'iyi filime. Niba utari wakanda subscribe, ndagusaba kugira ngo uyikande, maze dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Uyu ni umwanya wo kuganira kuri filime yacu, aho turagenda tuganira ku bintu bimwe na bimwe byagiye biba muri filime. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi, ndabasaba kugira ngo mubidusangize, mutubwire uko ibintu muri kubona biri buze kuba byagenda, ndetse n'ukuntu mutekereza biri buze kuba byamera, maze mugaruke hano dukomeze twiganirire kuri filime yacu. Ese ko tubona ko Lewis akomeje kugenda ajya gusaba imbabazi Tricia, amusanga ahantu ari agahita amutungura, ariko murabona ko Tricia adashaka kuba yamwumva habe na gato. Nawe sinzi niba ari kumwishyura, kuko murabyibuka neza ukuntu Lewis ariwe wari umaze iminsi atamwitaho, atashaka kuba yamwumva. Tricia mwabonaga ukuntu yamuzaniraga icyo kunywa akanga kugifata, akamuha keya yashaka kumwoza ibirenge Lewis akabyanga. Mbese ibintu byose yamuzanira na breakfast nayo akayanga. Mbese situzi ngo ibi bintu Trisha ari gukora yaba nawe ari kumwishyura ibyo yamukoreye byose. Ntituzi ngo ibi ngibi ni ibiki. Ese ko Lewis arimo kumubwira ati: "Trisha, rwose mbabarira unyumve, hari ikintu nshaka kuba nakubwira." Trisha agahita amusubiza ati: "Icyo ushaka kumbwira ndakizi, byihorere, ahubwo ndeka nkore ibyo ndimo gukora, maze weho ugende cyangwa abe ari njyewe ugenda." Murabona ko Trisha adashaka kumwumva habe na gake. Ese muratekereza ibi bintu bizagenda bite? Ese ubundi Lewis muratekereza ari biki yaba agiye kuba yamubwira? Ko tubona rwose Lewis ahangayitse, Tricia ari kwanga kumwumva, maze ukabona ko bimuhangayikishije cyane. Muratekereza ari biki ashaka kuba yamubwira byatuma amwinginga gutya ngo hari ikintu ashaka kumubwira? Muratekereza ari biki yaba ashaka kumubwira? Ibitekerezo byanyu ni ingenzi kandi birakenewe cyane. Mu bidusangize, mutubwire uko ibi bintu muri kubitekereza ndetse n'ukuntu mubona biruze kuba byagenda, maze dukomeze kugenda turyoherwa gatanu kuri gatanu na filime yacu. Reka kandi mbashimire mwakomeje kubona natwe muri kiganiro, nkomeza kwifutsa gukanda subscribe wowe utari wayikanda. Ciao ciao, naho ubutaha duhurire mu kindi kiganiro, kandi ndabakunda cyane, naho ubutaha.